Shalom bakundwa mu mwami Yesu, ndabaramutsa muri kino gitondo muri twe bature. Imana rero ikomeze kubaha umugisha. Reka twinjire mu ijambo tugiye gusengeramo, ariko mbere yaho reka dusenge. Data, urakoze ko ugize neza, umugisha umuntu wese tubanye muri twe bature. Muri aya masengesho muri kino gitondo umugirire neza. Londreze bena yakia. Muherere ubutsinzi, muhe imbaraga kandi urusheho kubana nawe mu izina rya Yesu, amen. Torero ry'Imana, abana b'Imana, ndashimye mwese abantu mu sharinga izi videos, mukazigeza ku bantu benshi, abazishyira kuri status za WhatsApp, abazishyira kuri Facebook ndetse n'ahandi. Mwese mfashe umwanya wo gusenga ngo Uwiteka abashyire kuri bose babireba, abahe imirimo, abakorere imirimo n'ibitangaza, abasetse, abahumurize mu izina rya Yesu, amen. Turasoma rero Zaburi y'ijana na mirongo ine na kabiri, ijana na mirongo ine na kane, umurongo wa kabiri, niryo jambo tujye gusengeramo. Tuvuga ngo ni we mboneramo imbabazi kandi ni igihome kinkingira. Niwe mboneramo imbabazi kandi ni igihome kinkingira. Ndagira ngo mvuge ku gihome kikingira cyangwa se protection iva ku Uwiteka. Protection iva mu mbaraga z'Uwiteka. Haleluya. Hari ubwo Imana ibasha kurindisha abamarayika bayo. Hari n'ubwo Imana ibasha kurindisha icyubahiro cyayo, ndetse hari n'ubwo Imana ibasha kuguhisha, nk'uko biriva ngo marayika w'umwami Imana ngo abwira Yozefu ngo nahungishe umwana na nyina, kuko umwanzi wabo Herode abafite imigambi mibi. Biravuga ngo barahunga cyangwa se Uwiteka arabahungisha. Ndasenze mu gicu cy'Uwiteka kikugote. Mu gihe runaka gishize uwabahigaga ngo aratanga, marayika asubirayo byihuse abwira Yozefu, aramubwira ngo subiza umwana nyina mu gihugu cy'iwabo kuko uwabahigaga yamaze gutanga. Ndasenze ngo Imana iguhishe mu izina rya Yesu. Ndagusengeye ngo Uwiteka agutwikirize imbaraga ze muri uyu mwanya mu izina rikomeye rya Yesu. Hari urugero rundi rwatangaje muri Bibiliya, tujya tubisoma ndetse tukabivuga, dusa naho twiruka, ariko ni ikintu gikomeye Imana yakoze. Ubwo Daniyeli bateguraga intare ngo zimare iminsi irindwi zitarya zitanywa, kandi izo ntare ngo zari izo kumurangiza. Izo ntare zari burangize uyu mugaragu w'Imana. Uwiteka amwambika icyubahiro, amwambika imbaraga. Izo ntare ngo zimubone zitinya kumwegera, zitinya kumukoraho, zitinya kugira icyo zikora ku buzima bwe, kuko yari yambaye icyubahiro cy'Uwiteka. Ndasenze ngo Uwiteka agutwikirize imbaraga ze. Ndasenze ngo amavuta y'Uwiteka akwambare. Mpamagaye uburinzi bw'Uwiteka, igihome gikingira uburinzi bw'Uwiteka ku buzima bwawe. Uwiteka kurinda indwara z'ibyorezo, Uwiteka kurinda imyambi y'umwanzi, Uwiteka guhishe uzamuka ndetse utambika, Uwiteka kwambika umwambaro udasanzwe, umwambaro w'icyubahiro. Uyu munsi ukubera umunsi w'ubutsinzi n'ubuhamya budasanzwe. Reka mvuge ngo Shalom. Turongera muri ya masaha yacu ya nimugoroba. Imana iguhe umugisha, kandi uburinzi bw'Uwiteka bugumye ku buzima bwawe mu izina rya Yesu, amen. Bye bye.